Uyu we azacumuza benshi, umukinnyi wa filime nyarwanda umaze kumenyerwa cyane kubera gukina amafilime meza. Miss Nyambo yerekanye amatomati ye atukura kurusha urunyanya, maze ab'imitima yoroshye batangira kurabya indimi bitewe n'ibyo babonaga kuri uyu mukobwa. Yifashishije imbuga ze nkoranyambaga, uyu mukinnyikazi wa filime nyarwanda Nyambo Jessica wamenyekanye cyane nka Miss Nyambo, yatumye abantu bamuhundagazaho amagambo yuje urukundo kubera amafoto agaragaza ubwiza bwe yagiye anyuza ku mbuga ze za Instagram, kuri Facebook ndetse no kuri Twitter. Ibi ngibi uyu mukobwa yabikoze nyuma y'uko abantu benshi bari bamaze igihe bareba amafoto ye ari kumwe na Titi Brown, ariko akaba yagaragaye ku rubuga rwa Instagram ari wenyine amafoto ye. Abantu benshi bagasakuza cyane bavuga ngo wa mukobwa we ntabwo usanzwe, ubwiza bwawe ntibutangaje. Uyu ni umukobwa ufite imyaka 25 y'amavuko, akaba ari umukunzi wa Titi Brown, noneho akaba yarabyemeye kuri ubu ngubu. Hari hamaze iminsi havuga ibihuha ko ashobora kuba atwite, ariko yarabihakanye ndetse avuga ko atari nabyo. Rimwe na rimwe ajya yibaza niba uko igifu cyiwe kijya kimurya, niba ari nta niko ibise biryana, akavuga ngo icyo bikora ababyeyi babihangana. Uyu Miss Nyambo ni umukobwa wamenyekanye cyane cyane muri 2022, niwe yatangiye kumenyekana kubera gukina muri filime za Kiramani ndetse akina na ba Dogiteri Nsabe, ariko biza kumuhera amahirwe mu mwaka wa 2023 ahagana mu kwezi kwa gatandatu, niwe yatangiye kumenyekana ku buryo buteye ubwoba. Abantu bose hano mu Rwanda baramumenya ndetse baramukunda, bamwiyumvamo kugeza ubwo batangira gukurikirana ibihangano bye. Kuri ubu ngubu akaba ari umukobwa ufite YouTube channel ihagaze 297 hano mu Rwanda by'abasubscribers, ikaba imaze kurebwa na miliyoni 49 za views, nizo zimaze kureba filime ziwe. Kuri ubu ngubu akaba ari gusatira mu 300,000, ku buryo ushobora no kumva n'ejo ngo byageze